kandi mbere y'intambara intambara yabaye ubundi narashatse ariko mbere y'intambara ubuzima twari dufite nari nabanje kuba umukobwa nyine murabizi ubwo twazigezeho tugira ubuzima bwiza cyane kubera ko yarasigaye ari entrepreneur afite amafaranga nta kibazo mbese dukora ducuruza twabanje restaurant nyuma twari dufite na depot ya byeri n'ibindi bintu by'imyaka ubwo intambara mbese yabaye ubundi turimo twacuruzaga na akomeje imirimo ye ariko turi mu mashuri ndibuka twiga primaire bajyaga batubwira ngo abahutu n'abatutsi bahaguruke njyewe ntabwo nari nzi ubwoko bwanjye narebaga abantu b'inshuti zanjye bagiye akaba ariho njya sinari nzi umututsi n'umuhutu ariko ni ukuvuga ngo muri iyo minsi yabye Imana yamaze gupfa nta muntu wanyeganyegaga buri muntu yagumaga ahantu ari mbese ntari ubyemereye kugira ngo anagere no ku muryango ariko ubwo abantu bari bahindutse n'uwo waruzi ukabona yahindutse ubwo ngubwo abasirikare mbese bahise baza baramutwara batangiye kwica ubwo bamujyanye mu bitero bamushoreye n'irangamuntu yari acyayifite mu mufuka yanditseho ubututsi nuko twatandukanye sinongeye kumubona nihagera abasirikare wagira ngo mbese nibo abasirikare bahise baza bansanga mu nzu barambwira ngo nifate nari mfite uwo mwana muto yari afite nk'amezi umunani bambwira ngo nishyire iyo nzoka hasi wa mwana bahise bamunyiciraho bamukubita ikintu cy'icyuma bari bafite mu ntoki kimeze nk'agahiri nanjye ndimo abantu bafite ubuhiri imihoro intwaro nyinshi zose mbese zicaga abantu noneho ubwo igihe cyageze nka nimugoroba harimo umugabo w'umuzamu yari akuze mu by'ukuri afite nk'imyaka nka 50 yansanzemo ngo akamwita iyandengeye nyandwi yitwaga nyandwi ariko iyandengeye mbese byumvikana mbese kubwo ngo andengeye akabyitirira umwana ngo tuzabyara ariko ubwo aho nari mpamaze umunsi umwe ariko muri kwa kuhamara umunsi umwe nta nterahamwe n'imwe mbese itarigeze bose mbese bakoresheje kunyica igicarubozi mbese ngewe mbura ikinyarwanda navuga wongewe mbese avuga uzi uricwa n'undi gutyo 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 umwe abwira undi n'abagore mbese nabo bari n'abagore babigiragamo uruhare baranshorera n'ubuhiri n'amasasu n'ibyuma mbese ibintu byica byose ubwo bari mambwira ngo nta muntu mbese abari basigaye baricukuriraga ubwo samaza zimaze kugera ibitero mbese bose bamaze gukorana ngo bakore amanama basanga ndaho ngaho nicukuriye noneho havamo interahamwe umwe yitwaga barayata barambaza ngo uri iki naje gusubiza ubwenge nyuma nsanga guhunga numvaga mbese noneho nifuza umuntu wanyica ndamubura ubwo njye nahise nsubira inyuma mbese ndabakata babandi twari kumwe ngaruka inyuma nanjye naje kujya muri iyo roferina ndabinginga ngo bakiremo mbese wenda njye ndera abo bana nanjye ndishimye murakoze cyane ubundi iyo umuntu afite umuntu abwira yumva yururutse umutima I'm happy.